Mwambie ukweli wenu ni upi? Asante sana na swali yako. Unajua kwamba sila kubwa ya hii government ya Kongo ni uongo. Asante sana bwana na swali yako. Unasema Amerika, lakini ilianza na Union Europeen, ndio ilianza ya kwanza nyuma. USA ilitangulia, lakini hii ya jana iko Conseil de Sécurité ya Nations Unies. Sasa hiyo sio boga ya nini? Mimi kunafanya kazi yangu. Ibihe byiza bakunzi ba bwiza.com na bwiza TV aho muherereye hose. Uyu mugoroba turi tariki 24 z'ukwezi kwa kabiri umwaka 2024. Iki ni ikiganiro nk'uko bisanzwe uruvugiro, uruvugiro special nk'uko bisanzwe muri kumwe nanjye kufito ndetse na Meki Kayiranga. Uyu mugoroba tubazana iki rero abakunzi ba bwiza? Tubazaniye inkuru zivugwa hirya no hino, inkuru z'imirwano yabereye muri Sake. Ni imirwano imaze iminsi iba mu buryo kwava ko buri bucece butasakuza ariko igarika ingogo. Kuko ni isasu rivuga, kandi turaza kureba ku buryo hari imirwano yabaye munsi, tuze no kureba kuri ku byavuzwe ko M23 ngo yaba yaracitsemo ibice ariko yarabyamaganye ku munsi w'ejo. Kofi turaza no kureba kandi kuri kuri ku munyamerika wabatsuye intara y'amajyaruguru, so ikivu y'amajyaruguru yego turaza kureba, tuze no kureba nyine ku nkuru zitandukanye ziri hirya no hino, ariko cyane cyane tujye kujya mu burasirazuba bwaki bwa Kongo. Si inkuru gusa tugaruka kuko dushyiramo n'ubusesenguzi bwacu, cyane cyane rimwe na rimwe hakaba n'ubwo umuntu yashyiramo n'ibitekerezo by'uko abibona, by'uko byumva. Kuko nk'umunyamakuru cyangwa umusesenguzi uba ubyemerewe mu kiganiro. Reka duhere kuri iyi nkuru yo ku munsi w'ejo, byavugwaga ko M23 yacitsemo ibice mu gihe hari hiriwe umutuzo ku mpande zose mu bice, yaba muri teritwari ya Nyiragongo, teritwari ya Masisi ndetse na teritwari ya Rucuru. Ku munsi w'ejo nta mirwano yari yabaye ku mpande zose, ariko hirirwa igihuha cyavugaga yuko ngo M23 wacitsemo ibice, ndabona ko hari irindi ngo yitwa ngo ni M23 North. Itangazo rya sirikiriye riri rivugwa hirya no hino rigenda ryasinywe n'umuntu yirirazina nabonye nanye ntarizi. Yari mashinja kuri ari ngo muri Kongo muri M23 ngo hajemo abamesenere nabo b'u Rwanda b'ingabo z'u Rwanda ngo baba yunze mu rya leta ya Kongo. Mu minsi yashize nari nabonye Micombera avuga ngo u Rwanda ngo rufite abamesenere bari hano ku mpaka ngo b'abazungu ngo ingabo z'u Rwanda ngo bitegura kuba batera Kongo. Naho rero numva yuko ntaho bitandukaniye n'ibyo ngibyo byari byaje ku munsi w'ejo. Umutwe wa M23 nyuma yo kumva ibyo byatangazwaga wagize icyo uvuga? Oya, unarebye kuri Twitter ya Lawrence Kanyuka. Lawrence Kanyuka nawe yarabivuze agaragaza uburyo iryo tangazo ari igihuha, kuko cyane ko abantu benshi babyoze ngo si ubwa mbere bakumva bavuga ko M23 yacitsemo ibice. Byanabigize kuba ko na witwa Majoro Willy Ngoma yapfuye, ibyo byaravuzwe byigize kuba ko yakomeretse, hari ibihuha byinshi babivuga. Urabizi ko abakongomani mu minsi yashize baba ko ngo witwa Bahati Erasto igihe barasaga Castro n'uriya mu kapiteni wundi wabapfanye, byavuga ko na Bahati yapfuye. Biza gusa kugaragara ko Bahati ari muzima atigeze apfa, yakomeretse. Urumva rero ni ibintu muri izi ntambara harimo icyo bita propaganda, kandi ushobora gukora ku mpande zombi, ariko ko propaganda ni kimwe mu bintu birengera buri gice cyose. Buri gice cyose kiba muri izi ntambara, yaba M23 yabikoreho ikoze propaganda ikayikora kuri FARDC, ni imbaraga nayo ni intwaro. Propaganda ni intwaro. N'igihe FARDC cyangwa se Government of Congo yakora propaganda kuri M23 ni intwaro. Izi propaganda ziba zirimo conspiracy. Rero urumva ni ikintu ubona ko Kofi cyahuriranye n'uburyo M23 barimo bakora structure cyangwa se structure yanoza y'inzego za AFC. Ni ukuvuga ngo igihari ni kimwe
kuba hari n'abantu bamaze kubona yuko nyuma yuko M23 yiyunzweho na AFC cyaba ari ikintu noneho gikomeye cyane kuri leta ya Congo akaba ariyo mpamvu nabo ba propagandiste cyangwa abantu twavuga yuko banambye kuri bwa butegetsi bwa Congo bwa bundi M23 rwanya nk'aba Liberio bakigendera mu bavuga bati abanga bubu tuzabashobora kuba nila Alliance Fleuve Congo yaje ntago cyaba kigiye iryo uribuka kugeza uyu munsi none ngiye ntekereza ko avuga ko M23 ndashaka gucika mu bice nawe yacika mu bice ntekereza ko nta kicuzo cyakirimo kuba ko uyu munsi none hari AFC ihuriyeho n'imitwe myinshi kandi imitwe igomba kujya gute yose igamije gukora ubutetsi bwa Kinshasa kuko M23 imbere yavugaga gusekiriza cyangwa gutanga umutekano mu gice cya Eastern Congo so uyu munsi none iravuga ko AFC ndetse n'abantu muri M23 bavuga ko bagomba kugira gute kujya Kinshasa nahoze mbona Robert Kanyuka arimo avuga ko bagomba kisekeda gomba gutabwa muri yombi akajyanwa kuburanishwa so urumva deja already philosophy cyangwa se ntuza manifest bari bafite isa nkaho yagize gute yabaye yarahindutse yaragutse yajemo ibintu byinshi kuko ugerageje kureba nkiyo bari bagifite bikiri CNDP muri za 2009 nkarura nkunda yavuga uko akeneye gushyira igihugu cyitwa kivu uyu munsi ntago bimeze nkaho ari ukuvuga ngo harimo gusekiriza ubu burasirazuba bwa Congo bwose yaba kivu y'amajyaruguru na kivu y'amajyepfo ndetse n'intara zirimo nka za Ituri kugira ngo habeho iki hari ababyeyi babo uyu munsi aba barwanyi bayo mu 23 ababyeyi babo abavandimwe babo baheze mu buhungiro ari nayo mpamvu benshi bazaga kurwana bavuye he mu nkambi rero icyo gihe nimba bifuza gucura imiryango yabo abo bantu biragoye kubahagarika niba nikufa na kuhambana no gufa no gukira so icyo mbona cyo gihari kofi cyane cyane tugarutse kuri itangazo ryasohotse ry'abantu bavango bari yomoye kuri M23 ubona ko icyo zantu kiri icyambere hariho uburyo bwa hariho uko baca intege abantu bari inyuma ya M23 cyangwa se nabo babiye nko kwavugaga ariko noneho urebye M23 bani kuba ni mu mutwe muri mitwe igize AFC usa nkaho uri dinza aho gukomeye cyane none ariya muri ubu buyobozi bwa Alliance Fleuve Congo urasangamo bamwe mu bayobozi ba M23 nibo bayobozi bakomeye cyane muri AFC urebye wenda reka nkoreke kuri itangazo nuza Kanyuka yakoze Lawrence Kanyuka ariko reka riri hano bete gatoya riri hano okay nuri reba urasanga yari yasikongo nyine yakoze impinduka mu buyobozi bwayo aho Colonel Nanga agizwe umuzi w'ikorwa rwa politique aho General Sultani Makenga agirwa umuhuza bikorwa we ushinzwe igisirikare mu gihe Britara bisimwa usanzwe ari perezida w'Imetro yagizwe mpuza bikorwa wungirije ushinzwe politique na diplomacy igihari bizi ko buri yize ibijyanye na communication urumva kujya muri diplomacy arabyumva cyane so hanyuma ni mu nama nyine nkuru y'ubuyobozi bwa politique n'igisirikare yo kongera guha umurongo n'icyerekezo ni irihuriro rirwanya ubutegetsi bwa Kinshasa yabereye muri Canzu kuri wa kane ejo bundi nkuko byagaragaye mu itangazo ryashyizweho umukono na Rawes Kanyuka wagizwe umuvugizi w'ihuriro n'ubundi Still Kanyuka yabaye umuvugizi wa rino huriro so bivuze ngo kofi none rero urasanga nyine abakora abalidinze abakiri kuri za mpembe zose nabahoze mu kintu ubundi muri baba imbere bayo turubayo iriho nubundi AFC ni umbrella ariko igiye guhuza aba yahuje abantu benshi amahuriro menshi yahuje imitwe ya politiki urabizi ko bahuje imitwe ya politiki harimo n'ibisirikare byose bigomba kurwana kugira ngo bikureho iki ubutegetsi cyangwa bishaka umutekano muri kiriya gice cya Eastern Congo ariko ahangaha rero ubona ko niyo urarebye intambara zikaze ni M23 igira gute isirwana kuko urumva uyu munsi ibarwa nkaho twabara ko ari nkaho icyo gisirikare cya AF kiri muri ya umbrella kandi mu by'ukuri iyo ugerageje kureba nka Colonel Nanga ni nkaho umuntu wavuga yuko utarahoze muri M23 wahawe umwanya mu myanya yo hejuru
kuko ko bigaragara muri itangazo ngo bitewe n'umubare ugenda wiyongera wabiyunga kuri AFC muri Republika ya Demokarasi ya Kongo no ku isi. AFC yashyizeho umunyamabanga, ubunyamabanga buhora buyobowe n'abanyamabanga babiri barimo Benjamin Mbonima. Mbonima n'undi wasanzwe ari umunyamabanga wa M23. Uko bigenze rero ngo ubunyamabanga buhoraho ugomba kugenzura komisiyo zashyizweho zikurikira: komisiyo ishinzwe politiki na diplomasi, komisiyo ya mobilizasiyo, kurema ingengo y'ibitekerezo n'ishyirwa mu bikorwa, aho izaba ikuriwe na Adam Charuwe Mukuntu. Uyu nguyu nawe aje vuba, umwe mu bantu bose bakomye ishyaka. Hakabaho komisiyo ishinzwe ubukungu n'imari n'iterambere, hakabona komisiyo y'itumanaho iyobowe na Lawrence Kanyuka. Nuvuga ngo n'ubundi urebye neza iyi structure bakoze isa nkaho ni nko kuvugurura imiyoborere no kugeramo abantu. Urebye uko metro yari imeze n'uko AFCJ. So ikindi kindi ubona ka Kofi hano hangaha, urabona muri AFC uburyo bimeze. Urabona nka M23 inengwa cyane ku bintu bya politiki, uburyo ukora politiki cyangwa se diplomasi, aho usanga uyu munsi none diplomasi yabo utayibona. Urugero, abantu benshi baba mu Burayi, baba muri Amerika, muri Afurika y'Epfo, muri za Afurika y'Amajyepfo, Amajyaruguru n'Uburengerazuba na EAC, ntushobora kubona nk'inama z'abakuru b'ibihugu ziba, urugero ziba nka muri South Africa, za muri Ethiopia. Ubundi igihe diplomasi yabigenda neza, wahita ubona abantu bajya gutanga amajwi, bafite amapankarite, ibyapa, bavuga bati ebana tuko nyuma zenu, tubari inyuma, tumeze byose. So ndabona Majoro Willy Ngoma ashaka kutuvugana ni amahirwe rekano ko kuyitesha tumuvugishe muri iki kiganiro. Akaba ari umuvugizi wa M23, ubwo yabaye umuvugizi wa AFC. Ndaje mubaze abidusobanurire go dukomeza. Tayari kandi ahita amushyiraho. Ndaje mubaze niba asigaye avugira akoze wa mugani. Biranashoboka kuko urebye igisirikare cya ejo bundi bafata shasha, nibwo nabonye uza Colonel Nanga yandika ngo ebana ingabo zacu ngo zafashe, yavuze ingabo zacu ngo zafashe ishasha ari no kubyerekana ku ikarita. Yes afande afande unanisikia? Ninasikia vizuri sana. Colonel muko sawa? Tuko mzuri. Ebana, umekosekana kabisa. Kazi ilikuwa nini? Niko mzuri. Hapa ni Bwiza TV. Tunakusalimia sana. Niko na mwenzangu anaitwa Kofi. Accent sana. Tunataka kukuuliza habari za zenu, habari za M23, habari za jeshi. Tulisikia mlikuwa na mapambano fasi ya Sake. So muko aje? Accent na swali yako gisi unajua. Sisi tuko vizuri sana, jeshi letu ya M23 ya Alliance Fleuve Congo tunasimama imara sana. Lakini adui kabisa ndio alikuwa kutuattack sehemu tunaita axe ya Sake, lakini gisi unajua. Sisi tumesimama imara kila wakati, tunasemaka sans combat est égal à sans victoire. Mara mia tunapambana, mara mia tunatoka ushindi. Ile sio shida, ile kabisa tunasimama imara, hakuna shida lolote. Afande, tuliona tangazo la kutoka kwenye AFC, tuliona jeshi leno liko kwenye AFC. Sasa hivi na wewe uko msemaji wa AFC kwenye kiwanda, kwenye department ya jeshi. Asante sana na swali yako. Unajua watu wiko na hiyo kitu tunasema, sisi tuko M23, tunajiunga na Alliance, tuko na vikundi nyingi sana ndani ya Alliance Fleuve Congo. Alliance Fleuve Congo ni kikundi ambao ina watu nyingi sana. Vikundi ni wengi sana. Lakini niko mimi la saa hii niko msemaji ya jeshi ya Armée Révolutionnaire Congolaise ya M23.
Niko ndani ya Alliance Brave Congo. Okay, sasa tuliona tangazo lipitishwa kwenye social media, watu walisema M23 mumekatika, mumejeuka vipande viwili. Hii mnaisemaje, ni ukweli au ni rumors za kutoka kwenye social media? Hii ni maneno ya social media, lakini maneno yanatoka na propaganda ya adui. Unajua kwamba adui iko na hiyo vita ya mdomo. Hiyo ni vita yao ya social media, hii ni vita ya mtandaoni peke yake. Sisi ni M23, tuko kikundi moja, hakuna hata siku moja tutagabulana. Ni kikundi moja ambao kabisa inashimama imara. Tuko na pande ya jeshi, tuko na pande ya politiki, tunashimama imara, hakuna kabisa, hakuna kitu wezi kabisa tuachanisha. Tuko moja, tuko wanduku, tunafanya kazi moja, tuko na lengo moja. Hakuna kitu ambao itatutenganisha bwana. Hiyo yote ni rumors ya social media. Okay, niliona nani pose ya Njike na watu wa kutoka kwenye government ya Congo. Mwambie ukweli wenu ni upi? Asante sana maswali yako. Unajua kwamba sila kubwa ya hii government ya Congo ni uongo. Wanasema uongo, wanafanya hii tunaita manipulation. Manake wanasema bitu bana assimile, banafanya tunaita assimilation. Ni maneno ambao wanaunga juu ya kutafuta kufurahisha watu na kutafuta hela, kusema ki wanafanya kazi, kuonesha kama wanafanya kazi. Hii yote kabisa ni kitu ya uongo. Unaona wanakamata mtu civilian, wanavalisha, wanasema sema hivi hivi. Hii yote ni maneno ya uongo bwana. Swali lingine, wewe Amerika imetia nani mbarigo kwako afande, hauna uoga? Asante sana bwana na swali yako. Unasema Amerika, lakini ilianza na Union European, ndio ilianza ya kwanza nyuma. USA ilitangulia, lakini hii ya jana iko Conseil de Sécurité ya Nations Unies. Sasa hiyo sio boga ya nini. Mimi niko nafanya kazi yangu, mimi niko na shimama imara, niko na lengo nzuri, sifanya kitu vibaya tuwake watu ndani ya chama letu. Lakini hawezi niletea boga, lakini italetea mimi nguvu ya kufanya kazi zaidi tena tena zaidi. Hiyo kitu njo nilisema. Unaona sisi M23, sisi tunagombania haki ya raia, atuue raia, atuchinje hata kuku hata mbuzi ya raia. Kama unaona, lakini kututia pamoja na watu saba, nasidhani General Apollinaire Akizimana FDLR, kutia watu saba, Ahad Mahmud ya ADF Nalu na Mohamed Ali Kalubu ya ADF Nalu na sana batu saya kutumba. Hiyo ndio semu shida ya iko. Lakini wale ni wauaji, wale batu ambao wanaua raia, wanafanya vitendo vibaya. Lakini mtu saa Colonel Michel Rukunda Makanika ya Trigwaneo anafanya kitu gani vibaya? Mtu ambao analinda kabila yake, ambao wanabauchinja, wanaua, wanawachoma, wanakula nyama yao, wanawapiga, wanawafunga, biko wa prison sehemu yote ya Kongo. Mtu analinda kabila yake ya vile, kama iko batabauwa, batawamaliza. Ile mtu saa ile utampatia, utasema yake iko mtu vibaya namna gani? Lakini haiko sanction d'ordre judiciaire, ni d'ordre administratif. Manake tutaona sisi tutaendelea na kazi yetu vizuri, hakuna shida bwana. Okay, swali la nyuma, kuna habari tulifuata tarehe ya 20 na tarehe ya 23 M23 mlifanya operation, mlipigana na hii coalition ya government, mmepata silaha nyingi na matekwa nyingi, mmepiga adui wenu. Hiyo ni ukweli au ni kusema? Mimi nasema kila siku, mimi nasemaka tunasema kama tunapambana mara 100 tunatoka ushindi. Hiyo kabisa ni kweli, tulipata silaha, tulipata nyingi kila wakati tunapataka. Kila siku tunapataka operation yote watu wanafanyaka, maana kama adui anakuya wasemu fulani. Mwisho tunawatoshaka silaha. Tunawatosha silaha nyingi sana. Wewe maneno mengine utabila, tunaita bila, utajulisha masiku itakuja bwana. Okay. Mwanashumika Gifalu? Okay. So amumvishe ati buri munsi ni insinzi, ni insinzi. Na operation imwe babakora bakudatsinda.
uyu munsi uri ngoma azarishongora byatara azayishongora kubanza kwawe tiyaduye twamukubise turamukubita buri munsi tukamushumika tukamutwika tukafata bikoresho bishe ariko gusa navuze ati urebye nkanga hano impamvu nakimubaje nyuma ko ndabizi ko adashobora guhita kubwira ko kuri mikoro ngo akubwire yakubwira ati twafashe ibi nibi ariko navuze ati mu minsi iri imbere tuzabigaragaza hariyo tuzabereka turacyategereje byinshi cyane anagarutse ku bihano yafatiwe biriya bihano ati bahereye kuri in european none bageze kuri amerika ati ni gute ushobora guhana umuntu uri kurwana kuri nani kuri kukubaho urwana kugira ngo abeho none ukamushyira ku rutonde rumwe ababicanye ubarya abantu bakabarya ati twebwe mvetwa ntabwo twica n'inkoko ati nta n'ipusi twica ariko ugagufata bakugereranya n'aba FDL babandi bantu z'aba EDF ati ntago byumvikana nubwo ati se nka makanika urwana rw'ubwoko bwa makanika nabize ko ari we twirwaneho imurenge ati ni gute ushobora kumana ari kurwana kubaho akiza ubwoko bw'iwabo so ngibyo rero ibyo biri ngoma bavugaga muri rusange twamazaga overview cyangwa se niki namubaje kuri cyagiye cyo kuba bari mu mutaka wa AFC ndamubaza se kuba muri mu mutaka wa AFC nubundi stil uracyari umuvugizi wa uri umuvugizi wa AFC cyangwa umuvugizi wa MV ati gihe twebwe turi muri AFC cyende umuvugizi wa arume revolutionnaire congolaise niko yavuze nibwo niyo bita ARC ARC ni igisirikare cya M23 uko M23 ni ishyaka ARC ni igisirikare cyabo yanagarutse no kuri ku bintu wari umaje bivugwa nk'ibihuha by'abasirikare babo barafashwe ati nta musirikare n'umwe wacu wigeze ufatwa hari video twe twabonye mu kanya turimo tureba yashyizwe kuri social media n'umwe mu banyamakuru bakorera mu micombero avuga ko ngo umusirikare yafatiwe ngo ati yavanwe mu nkambi muri Uganda noneho wareba imyenda yambaye navuga ko ari nk'inkera gutabara zo mu Rwanda aya nazo zambara kuri oya hari inkera aho yibara iraye uko izise ego noneho yambaye imyenda ya plain noneho imbere harimo ishati nimba wabibonye ishati indi ya karokaro y'amaboko noneho ugavuga ati hawe inyuma hakaba impuzankano kuko abazi M23 ariko mikorofone yawe ishobora kuba igize abazi M23 bakamwambike neza mbere porotokole abazi M23 uburyo yambara ntabwo yambara imyenda imeze kuriya yambara imyenda yambara imyenda ya madoadoa ntabwo yambara plain ikindi n'uburyo bambaramo imyenda biri imbere ntabwo M23 yambara kuriya yaza kubashyiraho video ndeyo yashyiriraho muyirebe uburyo M23 babambaye kuko bambara imyenda igize bambara nk'iyo ngiyo nanga yambaye cyangwa se babonye makenga yambaye ntibajya bambara imyenda bose kandi yego urumva icyo gucikamo ibice yacyo cyamaganye ati ibyo ni bihuha ni aduyi wabikoze ati ni bihuha rwose ntacyo twigeze tugira mu turego kandi urumva umugani ku rugamba iyo umuntu muhanganye hari tekinike zindi ashobora gukoresha akagutsinda kubera yuko akakurema mu rwango yavuga ko mwacitsemo ibice ugasana wandi wari ugushyigikiye akuvuyeho aravuze ati aba bantu ndiho bashobora kuba baratanye akakuvaho bikarangira ubuze iki ukabura abantu kandi mu by'ukuri muri uru rugamba udafite abantu ntabwo warutsinda kuvuga ngo ikintu cya mbere muri ntuza muri mu ntambara zihari muri iki gihe abantu bagomba no kubimenya social media ubwayo nayo imeze nk'imbunda iri gukoreshwa kuvuga ngo social media umuntu ashobora kuyikoresha ikajya gute ikagukubita hasi social media arayikoresha mu buryo bwo gutanga morale social media arayikoresha mu buryo bwo gukora mobilisation no kwinforma nunareba ugasanga neza ukareba nka AFC ikora communique hanze ikoresheje social media ntabwo baza ngo bavuge kuri radio ubwo abantu bisaba ko abantu bajya ku maradiyo n'amateleviziyo bajya bahamagara amateleviziyo n'amaradiyo igihe biri event ziri special rero ukabona ko uyingomo ni uringo umaze gupostinga abanza postinze turimo kuvugana ahise avuga ko ngo la coalition gouvernementale axe di mal attaque en opposition sur l'axe sakem les lieux sont tagués comme d'habitude nous allons nous défendre et protéger la population vango sa combattant égal sans victoire le moral
Eta? Eto zenite. Eto zenite. Zenite. So urumva nakano ako kantu kitwa ngo sakombata egal egal Victoire. Anakano akunze gushyiraho cyane kuri Twitter ze nyinshi cyangwa se posts ziwe uri ngoma arabivuga cyane. Ngo ati ntambari ati imirwano ijana intsinzi ijana. Nuko ngo nta battle nimwe baratsinda. Na kakantu kari mu bwishongozi. Kari mu bwishongozi bw'umwe cyane. Urumva ko yarafite morale cyane ashaka kuba kuzofika. Ni nabyo cyagitswe twagarutse bavuga yuko koalisiyo ya guverinoma yabatatse isake. Hari mu masaha ya saa tanu. Niho babatatse niho babitangaje. Ni imirwano bavuga ko aba bantu babo bahaduye ariho basigaramo. Kandi tubabwira ko imirwano ihari uburyo barwana abari kuri fro ni ingabo z'u Burundi, ni ingabo za SADC ariko noneho bazarendo bakayizana nyuma. Bazarendo ubu ngubu biri mu gice cya Mugonga. Nta kindi bakeneye bano bantu nuko bakeneye kujya gute gukura urukuta cyangwa se gusenya ahari hafungiwe inzira zazanaga ibyo kurya mu mujyi wa Goma. Kuko urebye nko muri Nunza Lawrence Kanyuka yavuze yuko iyi mirwano yatangiye saa tanu n'igice z'amanywa kuri uyu wa gatandatu. Yego. Urumva ko nabo Ngoma arabyemeje. Ni ibintu urabona ko bishobora kuba bigize gute. Rwishya nkora cyarimo kofi. Ariko icyo navuga cyo turi kuri AFC cyangwa se kuri ukazi ka AFC bigaragara ko byanga byakunda. AFC yaje kugira gute gutuma urugamba rwahuka, yaje gutuma intambara ishobora kujya gute kugera mu bindi bice. Abantu bakazisanga bageze gute babone M23 muri Sud Kivu, babone M23 bakisanga na Kinshasa. Kandi mu bigaragara ubona ko nubwo uyu munsi tuvuga ngo harimo agahenge gateya kofi aba bantu bashobora kuba umunsi batakiye rimwe ntekereza ko FDC zacanganye ko yaba twirwaneho yaba zizakodeko yaba kodeko sinzi imitwe yagiye muri ntuza ya mitwe yose yagiye muri AFC nabo bari muri rokrito bari kujya gute bari ku rokrito abasirikare. Tujya tuvuga ko FDC cyangwa se leta ya Kongo iri gukora rekritoma cyangwa se izana abasirikare izana abamesenyeri n'abandi nabo ntabwo bicaye. Niho hantu ubona ko urugamba igihe ruzaba ari urugamba rutangiye ushobora kuzasanga M23 igayininze igatsinda cyangwa se leta ya Kongo nayo ikaba yatsindwa ikaba yakwisanga barimo bayihamagara Kinshasa. Wa mugani wa Kanyuka ati cyangwa se AFC ati ni Kinshasa tugira gute tuzaza, niko Colonel Nanga yavugaga. Urumva rero ntabwo byoroshye. Ego Kofi twajya kuyihe yindi nkuru dushaka kuvuga nyinshi nuko biri ngo amazi yadusubijeho yazidusubijeho ariko iyo nge nibaza kubera iki aba basadeke badatekereza ko ahantu barasarimo abaturage gufata imbunda nini ugatera bombe mu baturage muri iyi mirwano isake. Nubwo even ubu turi mu kiganiro ntabwo haramenyekana wenda baba bakomerekemo cyangwa ababuriyemo ubuzima, tuzamenya ejo mu gitondo cyangwa se mu bindi biganiro tuzagenda dukora. Ariko mu bigaragara ko iyi mirwano bomberega ntabwo isiga iba iteye ahantu ishobora gusenya amazu y'abaturage, ishobora kwica amatungo, ishobora no kwica n'abantu benshi babigenderamo. Rero urumva rero ntabwo ari ibintu bavuga ko bombe rwose ari ikintu gikwiye kuba cyaterwa abaturage, kuko abaturage ni abantu bazira ubusa. Ariko uku nubwo Willy Ngoma yabigarutseho mekiri kuvuga ngo yabivuza bica hejuru, ariko iyi AFC kuba yafashe ba makenga na bananga ikabagira muri bamwe mu bantu bakomeye muri AFC muri iri huriro, hari icyo bivuze? Icyo bivuze ni uko iyo mitwe yindi ihari nk'intuza kuvuga ngo ni nk'agakingirizo. Oya none areba Kofi, icyo navuga nakubwira cyo nuko AFC yaje gukemura ibintu byinshi cyane. Ibyo yaje gukemura bya mbere igihe nkurikije uko mbibona umuntu ukurikirana aya makuru, ni umwanya mwiza wo kugira ngo buri mukongomani wese amenye icyo bita M23 cyangwa se amenye uburenganzira bwa bamaze imyaka barwanira. Nuvuga ngo mbere bano ba Willy Ngoma bavugaga babisimwe bavugaga byitwaga ngo ni Abanyarwanda, ni Abatutsi b'Abanyarwanda, tubashaka ntibagende. So ariko mu by'ukuri biza kugaragara ko birazwi biranazwi abantu barabizi ni abakongomani bavuga ikinyarwanda.
Nasa uyu nanga urebye ikintu yaje gupruva nk'ikintu kiri ku rwego ruri international. Ari naho nakubwiye nti wabonye ko bazanye mu bivuga ngo aba diaspora benshi buruko bagana hariya. Iyi IFC nari ukubwiye nti IFC izakemura ibintu byinshi. Kubera ko umutaka baboneragamo mu 23 cyangwa se indirogamo yiboneragamo usa nkaho wavuyeho. Kugeza uyu munsi none none nubwo akisekeda bango ntateze kumvikana na M23 ubu none ntagari ya M23 ni AFC ni ihuriro noneho ry'abantu bonye nibaza akisekeda kuba yaravuze ngo ejo bwo nundi yagarutse ku Rwanda agaruka ngo Rwanda noneho ntikiri M23 noneho mana ubyara bacanze nge ikintu mbona gishoboka wenda tuzajya kofi tuzabona wenda bishobora gusobanuka ni nk'umunsi nka M23 zongera cyangwa se iri huriro rizafata nk'igice kinini cya Congo none rigahamagara abanyamakuru AFC kuko uyu munsi none mu mitwe y'abantu muri mu binyamakuru bose bavuga M23 na leta ya Congo cyavuga M23 aha rero ahangaha nagize ngo ni score ihagurutse ahangaha niho ubona ko iri huriro naryo rifite akazi kenshi icya mbere cyo rifite akazi ko kugira ngo rikonvisinga abantu baryemere rifite akazi ko kugira ngo rigaragaze ibikorwa kuvuga ngo bayubatse ngo babatse ngo structure ibyo nibyo koko nibyo byari binakwiye ariko se ni izihe mpinduka bizanye ku mukongomani umaze iminsi arara adasinzire mu mujyi wa Goma ku mukongomani umaze iminsi adasinzira muri Bukavu cyangwa muri Sud Kivu ku mukongomani umaze imyaka mu buhungiro ni iki bizanye kuba IFC je bizanye iki kandi noneho ni ihuriro ritaramara igihe kinini kuko ryashinzwe mu mpera muri December cyangwa mu kwezi kwa 12 umwaka wa 2023 bavuga yuko baje kurwanya cyangwa gushyiraho leta aho buri muturage wese yishyira kizana ariko ni ihuriro nubundi rije mu gihe kinini kitoroshye mu gihe nubundi muhetwa riri mu rugamba kugeza uyu munsi ari nabibaje ati subundi mvinitura ko yishoboye ubundi ikeneye irihuriro kugira ngo rimarire iki hari nababyibajije bamwe bati nyamara mvinitura bayirangije na bintu nka babatumyeho ni iki niki niki ariko wasesengura mu buryo bwa politike cyangwa mu buryo bwagutse ugasanga aho mvinitura yari ikeneye uyu mutaka kugira ngo noneho ikibazo cyitwa icy'abantu bo muri Eastern Congo kibi cy'abakongomani bose niyo mpamvu ubona nka bakanyuka iyo bavuga cyangwa wareba na ba Willy Ngoma ahubwo bati twebwe aho umukongomani azaba ari kurengana tuzajya kumukiza aho runaka azaba ari hose tuzajya kumukiza urumva ko kozi yari yo gusekiriza Eastern Congo ibaye kozi yo kugira gute guhindura ubutegetsi muhere bwose bwo muri Congo ahangaha ntubona ko harimo akantu kayinutse ariko nukubona ko hari n'akantu keza ikindi mu mikorere ya AFC bishoboka ko ishobora kuzagira ku bantu benshi b'abakongomani batandukanye ikindi urumva harimo amarecruitment urabona ko nka nanga yaje azana n'uriya muntu witwa ni umuntu ukomeye witwa reka ze mbikwereke wandi twagarutseho uyu mujene ni umuntu ukomeye yari akomeye mu rubyiruko rwa wo kwa bakabiradere n'uyu ni umwe mu bantu bakomeye bava ko bashobora kugira influence w'umunyamabanga nawe ari mu ba nyamabanga abantu tari mu bunyamabanga ariko reka turebe okay etwisi turebe okay itwa nde Benjamin Mbonimpa Mbonimpa no usanzwe muri M23 wa undi Charlie mukuntu Adam kaze turebe urahita umubona urahita ubona uwo ari we umwe mu bantu navuga ko bari bakomeye mu rubyiruko reka turebe reka turebe kuri twita yiwe turebe no muri nawe yashobora kuba yaragize ibibazo byinshi cyane muri mutezi bwa kisekedi yabaga mu bashobora kuba mu ishyaka rya Katumbi yavuga ngo ni ansiye DGD yarahoze ari nayobora TV Malaika TV yayoboraga Malaika TV muri Congo administrateur de société akaba politique engagé PPRD niyaba ashobora kuba ari aba Kabila kandi yabaye na founder wa
Yeah, muri founder ba AFC. So urumva rero ko ntago ari umuntu woroshye. Rana yavuze kuri Malaika TV da Fernandez na Zembe Adam Shar. So ano bavuga uburyo bwo ku joininga ntuza nanga Pepe Denisha Kadija Kabira. Yahoze akomemwisha abantu akomemwisha karya Kabira. So urumva rero ni ikintu ubona ko mfite icyo bivuze kuri politike yo muri Congo. Na Kabira twabona agiye. Oya, buriya urabona hari amashyaka, no amashyaka ku isi, amashyaka akomeye. Kugira abantu urubyiruko b'intyoza cyangwa se bafite uburwanyi baba patriote bazi guhangana. Buriya bikomeye uzareho muri ntuza muri nabantu bakuru ha Tanzania yicuza nako ntuza South Africa yicuza Malema. Malema yari muri ANC aragenda ariko uzareho ibintu bakorera. Uyu munsi niwe ni nkawe twavuga yuko ni numopoza uri ubazengereza abapeza benshi bagiye bavaho begura bari abaja ko buzuma ntuza tabombeki bara bose bagiye bagira ibazo bimeze guhura nawe muri za munteko kandi abafite fact yego ubona ngo nyine ntago bomopoza udafite fact. So urumva rero ukurikije uko ubona AFC yaje ifite ikintu yaje kujya gute gukemura kandi gishobora kuzajya gute guhindura ibindi bintu guhindura kugira iyo rihindura urugero barwanaga n'u 23 amasezerano bagenderaho yara 23 Mars yabagenderagaho 23 Mars muri 2009 ariko uyu munsi urumva AFC yahinduye umurongo w'ibyo bigiye kuba. Nyuma yuko Joseph Kabila yageze muri Namibia na Tshisekedi arahageze. Tshisekedi nawe yageze icyo. Nibwo kihagera none aha ndabona presidence ya DRC hashize iminota 6 bitangaje. Ko nawe ageze Windoke. Windoke agiye gushyingurwa wahoze ari president Dr. Hag Jingob wapfuye tariki ya 4 z'ukwezi kwa kabiri ku myaka 82 yaranakuze. Uzi ko president ntazi ko akuze gutya kuri imyaka ingana gutya. So Kabila na wewe Joseph Kabila ni umwe mu bagiye intuza Windoke muri Namibia gushingura uyu wahoze ari perezida w'iki gihugu cya Namibia akaba kandi nantuza na Ndayishimiye yagiyeyo. Eba ariko Kabila bari bamwishimiye. Kabila ari mu bantu bishimiye cyane ubwo yageraga muri Windoke ari kubera ntuza n'ubwanwa bw'umweru. Yarabyibushye bya bintu. Yarabyibushye amaso manini uko amaso nayo yarabyibushye. Yego. So Kofi hari bintu twavuga ni dushatse twagiye ejo tuzaza wenda tuvuga kuri iki ku mutekano waho M23 yoboye. No nuko uru rugamba n'ubu ruracyarimo na rezita z'urugamba biri kuba muri sake. Ejo tuzaza tubivugaho cyangwa se byabaye muri sake. Ndabona abantu bagiye bakora amafoto bagafata Tshisekedi aho yicaye Kabila arishimye ari kumwe n'abandi bantu bari na Tshisekedi arigunze wajya ari gusinzira. Ya ngayo nguko rero Kofi duba twasoza ikiganiro reka dusoreze aha ngaha ikiganiro cy'uwo munsi ikindi naho ku munsi w'ejo reka dushimire abadukurikiye dushimire abakurikira Bwiza TV na bwiza.com dushimire kandi abakoze subscribe abakora comment na like dushimire mwe mwese nyamuneka ariko tujya tubaho ngo kubona inkuru birakomeye no kuzikora birakomeye ni mwebwe mushobora gutuma dukora inkuru nawe mushobora gutuma tutazikora yego kuko ndi kuvuga iki Kofi ni batera inkunga Bwiza kugira ngo ikomeze ibeho banyarutse rwose ahubwo amatelefone darafunguye aho hasi aragenda mwohereza amafaranga n'inkunga y'ibitekerezo byose bigendane nyamuneka murakoze reka tubashimire Kofi ndagushimiye nubwo ari wowe ikiganiro nanjye reka ngusezere nanjye ndagushimiye cyane meki urakoze gira ibihe byiza.